ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ndabanza kubiseguraho cyane kubera gakuru kari kancitseho gatoya nakavuzeho ariko reka nze nkababwire ndabizi abantu benshi cyane barabizi hotel bita classic hotel iyi ngi kafite general manager bita Paul Hakiza. Iyi classic hoteli ni hoteli yari yacumbikiye uwitwa Rosa Muhando umwe mu batanzania b'abadamu baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza uwiteka. Iyi hoteli ya classic hoteli yari yavuzweho mu binyamakuru byinshi cyane kuri ubu YouTube cyano bwinshi buraho ngaho burimo buravuga ngo classic hoteli ngo yarambuwe n'uwo bita Aimable usanzwe ategura ibitaramo bya gospel. Yari yanatumiyemo abahanzi benshi cyane muri iki gitaramo yari yateguye uwo bita Aimable yatumiyemo ba Rosa Muhando ba wiringiye Imana Theo n'abahanzi benshi cyane baririmba injyana ya gospel ariko Aimable hari amakuru yowe nari mufiteho yuko ayasinye amacheke atazigamiye ariko nyuma aza kuza kuvugana n'abantu bari bagiranye two turi tije urumva buri muntu wese bishobora kuba byamubaho rimwe na rimwe ntago ngewe ngiye kumucira urubanza ngo mvuge ngo ni ibintu asanzwe akora cyangwa se wenda ni igisambo nta nubwo nshaka kuba nabivuga muri iyo sanse kuko amafaranga ku kintu bita amafaranga cyo ntago wagisekera mugenzi wawe ngo ntayafite cyangwa se wenda ngo kubera ko yagize pane y'amafaranga uyu munsi ugire ngo wowe ntuzayigira aho ngaho uba wigiza nkana ku kijyanye n'amafaranga cyo rwose cyo ntuzagisekera umuntu ariko noneho yitwa classic hotel bwa mbere yari yabanje gutangaza ko ngo uwitwa Aimable cyangwa se bita Rwanda Gospel Live Star ngo bambuye iyi classic hotel yari yacumbikiye Rosa Muhando urumva ni kwa kundi kuntu nari nababwiye mbere ngo Aimable yagiye atanga amacheke atazigamiye cyangwa se atari amafaranga wenda akabura uburyo ibasobanurira muri ako kanya noneho inkuru iza kuza kongeraho ngo witwa Aimable ngo abantu ngarabambuye ari abari bamutije ibikoresho bya sonorizasiyo ari abari bamutije sare ari abantu bamutije ibikoresho bya dekorasiyo ko hari umubyeyi wari usanzwe n'ubundi akora ibijyanye na dekorasiyo yarashinzwe ibijyanye na dekorasiyo yakira gitaramo bari batinze kumwishyura ariko kubw'amahirwe baza kuza kumuhereza 300,000 mu mafaranga yagomba guhabwa 1,700,000 ariko nyine ngo basangiye kugera muhereza amafaranga yaranavuze ati singombwa ko bijya mu mwitangaza makuru uretse kunyine nta kantu nanye mbangira ngo nganyuzemo gutya kanacemo tunatinde tugenda tunarebira hamwe ibindi karagaciyemo mbese nyimo na gatene ho konte ariko niyo mwana gatene ho konte ni nayo mpamvu nagashyizemo muze kuza kugatekereza ho nyuma tukatari none aha ngaha classic hotel nayo iri mu bantu bari bavuze ngo bayambuye ariko ndabizi neza ko uyu mugabo bita Paul ni umuntu wumvikana cyane ndetse unakunda ibintu biciye mu mucyo yaragiye ajya kuvugana na Aimable barabivugana ibintu birarangira bimaze kurangira ibintu birakomeza bibubwiro urumva ibintu byararangiye babirangirije yo ngiyo mubwiro ariko nubundi classic hotel yo mu binyamakuru no ku YouTube channel bari batwitse bavuga ko bambuwe nyuma rero nibwo baje kuza kubazwa n'umunyamakuru arababaza ati se ko mwari mwavuze ngo mwambuwe n'umuntu utegura bino bitaramo kandi twe twamubajije byaje kugenda gute ahita yikanga ati mwaka byaramwe twebwe twarabivuze se ngo n'abandi bantu buri abaje bavuga ngo twarambuwe n'ibiki none twebwe rwose nta kibazo gihari hari uko twabivuganye tugomba kuza kubyaranja amakuru rero mfite muri aka kanya Aimable arimo aragenda yitangira we ubwe wenyine ngo nuko classic hotel no mu bantu bari banambuwe ntibari barimo yego hari abandi bantu bari bambuwe ariko classic hotel ntago yari yambuwe ngo hotel uyishyura mbere ntago booking hotel nta amafaranga ufite ayo nta makuru nifiti nagiye gusoma inkuru ku Nyarwanda umuntu andi yurwara ndebye inkuru kwivuga nsanga classic hotel ivuga ko batigeze bagira umuntu batuma kujya kuvuga ko bambu amafaranga ariko haraga close karimo kenda kumera nka notebie kavuga ko hari ukuntu amafaranga baje kudiringa nyuma mu gikari barayahabwa ndongera ndibaza nti se aba babyeyi bandi bari barimo barantakira ngo babuze uko bishyurwa n'ibiki byose bo baje guhabwa amafaranga yabo ese kuki ibintu byaciye mu gikari
niba natumenyeshe twebwe bari batabaje ko bamwe muri bo bari banadutabaje ati mwokabyara mwe mutuvuganire tuzo kuza kubona amafaranga urumva rero ntago turamenye ukuraho kuri niba bamwe ababigiza nkana abandi se bimeze bite turagira ngo tubimenye abanya kubaho rwose Classic Hotel ndetse na Aimable mugire mutubwire byagenze bite ibyo bintu byayo amafaranga kugira ngo tumenye noneho ngo Aimable cyasha bari bamushyizeho cyo kwambura abantu kimuvuyeho cyangwa se Classic Hotel mwebwe ko babishiye mu bwiru noneho ntimuje gukuzaho izo nkuru mwari mwakoze yuko babambuye ini kasuku media tv ni wa mungu wa nyakubanda jesikuza wa mipangi chojire munguba jose liku mugaragara.